ikaze juti bakunzi ba halftime mu minsi mwahisemo gukurikira amakuru kuri halftime ba ikaze muri ayo makuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ni inkuru rero yaraye mu matwi y'abanyarwanda ndetse no ku isi hose hari abakunzi ba Rayon Sport ni inkuru yamenyekanye cyane ku mugica munsi cy'ukuri wa gatatu ku itariki 24 itariki y'amateka itariki itazibagirana itariki ya revolution mu ikipe ya Rayon Sport niko nge nayita ni itariki rero ya garagaje cyangwa yagaragaweho uperezida mushya w'ikipe ya Rayon Sport perezida uzanye intego perezida wi nabyita ko ni president ugiye guhindura byinshi mu ikipe ya Rayon Sport kuri uyu wa gatatu rero tariki 24 ukwakira 2020 nibwo komite y'inzi bacyuho yari yobowe na Murenzi Abudara twagira Yesterday na Maurice n'umunyamategeko bagaragaje president ndetse n'abandi bazumba zamufasha mu mirimo itandukanye bagiye gukora mu myaka 4 perezida mushya rero akaba ari the tired captain wa Yesu Fidel ya n'umusirikare yahoze ari umusirikare ndetse yakoze no mu nzego za leta ndetse yagiye akorera n'ibigo bya byigenga ariko n'umusirikare rero wasubijwe mu musanzwe nkuko yabitangaje itangazamakuru akaba ubu ngubu ari managing director akaba na founder na CEO byose bya company ikora itanga serivisi z'umutekano izina rye ntago twabashije kurimenyeza ariko mu miganiro bitanditse no mu zindi gahunda yavuze yuko azasura ibitangazamakuru akagenda abaganiriza kuri byinshi muri gahunda z'umupira ntago yakunda kugaragara cyane ariko ni umuntu atangaje yuko akunda umupira cyane ndetse yahoze ari umunyamuryango wa Rayon Sport akaba yabonye umwanya mwiza wo kwiyamamaza bitewe n'uburyo yabonaga ikipe ya Rayon Sport muri uyu mwaka yatangiranye ibibazo ndetse byinshi nawe ndi bubatinze kuko dufite amajwi ya perezida wa Rayon Sport perezida wa Yesu Fidel Jean akaba yatangaje itanga ibitangazamakuru bitandukanye ko ikitwa ishyamba cyo tukimubajije yavuze yuko ibyo ngibyo byo ntago aje guhangana icyaje no gukorera aba Rayon Sport abafana akabakorera akajya babwira ibyo ari kubakorera ndetse komite gahunda yayo yayo nuko bazajya batangariza abafana ibyo bari gukorera ikipe ndetse bakaba banabisubiramo ndetse bakaba ibintu bishobora kuba byasomwa cyangwa byakosorwa cyangwa byakorerwa audite mbese ntarajya kure reka mbareke mwumve ibyo yavuze kuri rishyamba ryagiye rigaruka mu mateka ya Sport umuyobozi yajyaho akagaragara abashaka kumurwanya ndetse bagashaka no gushinga izindi kipe zishamikiye kuri Rayon Sport ku muryango wa Rayon Sport icyo ngicyo cyiswe ishyamba si muri Rayon Sport gusa no mu yandi makipe usanga hari ibyo bita ishyamba ishyamba nyine nabo bantu baba barwanya cyangwa bahanganya cyangwa biyenza ku buyobozi buyoboye ikipe icyo yabivuzeho Wise Jean Fidel reka mbareke mwumve ibyo ngira ngo amateka yararangiye ntore gukorera ikipe si ntore guhangana n'abantu kandi ndakeka ko abo ibibazo byari bihari ariko ntabwo ari byacitse hari abantu havuka ibibazo ariko hakaba n'abandi baza kubikemura ngira ngo rero ni abafana ni Rayon Sport ubwayo yikemura ibibazo na leta yaradufashije iza kugira inama ngo rero komite itowe ntabwo tunatekereza mu kibi itoye ngo ikore akazi ntabwo itoye ngo izahangane nta guhangana muri Rayon Sport biriho niba byanabaye n'ibibazo byavutse byabayeho byo koko birashoboka hari abantu ariko komite itowe ubu twebwe tugiye gukorera Rayon Sport gukorera abafana nta guhangana nta n'aba azaza kutubuza gukora akazi keretse nitunanirwa kandi ntabwo tuzananirwa twe turakorera abafana turakorera abakunzi b'umupira ni komite igiye gukorera mu mucyo niyo gahunda kuko ikitwa transparency mucyo yatangaje itangazamakuru ko aricyo bagiye kwimakaza ndetse bagakora kinyamwuga ikipe ikora kinyamwuga ni ikipe ya Rayon Sport rero igiye kujya ikorera kuri izo ntego ndetse ifite inshingano zo kuba ikipe ikomeye mu Rwanda ndetse ikipe itwara ibikombe
hanze y'u Rwanda ndetse no mu marushanwa atandukanye izajya yitabira ni ikipe igiye kubakwa kinyamwuga ariko iyo bowe n'abagabo navuga yuko nabo badafite amateka menshi n'ubwo bafite n'amateka make kuko harimo nka Kayisire umugabo ufite academy Dream Team Academy akaba rero ariwe vice president wa mbere w'ikipe akaba ariwe ari muri komite rero igiye kuyobora umuryango wa Rayon Sports byumvikana ko bazanayobora n'ikipe ya Rayon Sports ibarizwa mu muryango wa Rayon Sports ni inkuru rero yamenyekanye ku gicamunsi cyo kuri wa gatandatu amakuru atandukanye tuzagenda tuyabagezaho bya binyuze kuri website ya Halftime Akadomo Rwanda ndetse na no kuri YouTube channel Halftime wewe ucyusabwa n'ukora subscribe ibindi byo uzagenda ubimenya reka nkureke ukomeze wumva ikiganiro cya perezida wa Rayon Sports yatangarije itangazamakuru ugende wumva byinshi bitandukanye ndetse n'ibazo abanyamakuru bagiye bamubaza naho amakuru nk'ayangaya nakagaruka ku kibazo warumbajije Rayon Sports ni ekipe ya bafana n'abayikunda ntabwo perezida yo kumena amafaranga iyo ntabwo yari yatandukanye nanjye ndetse ko buriya komite yo izatungwa n'amafaranga komite izashaka izatungwa n'amafaranga ubuyobozi buriho buzashaka mu bafatanyabikorwa ariko ikintu cyitwa ngo perezida azajya azana amafaranga ashyiremo ntabwo yari yanjye n'iy'abanyarwanda n'iyawe n'undi nzaba ndi umunyamuryango nk'undi nkotiza n'undi wese wabishaka ariko icyo kintu ntabwo ari cyo perezida aje gukora gufasha kuyobora Rayon Sports ayishakira ibintu birambye ntakura mu mufuka we ashyira muri Rayon Sports yayifasha nk'uko nawe n'undi mufana yayifasha abishoboye kuko birimo abantu b'ingeri zose bafite experience muri football cyangwa se mu buzima busanzwe ndabashimiye kandi nizeza ko tuzakora neza komite rero imaze gutorwa iyoboye tuzaharanira no kubaha amategeko hari amategeko twitoreye hari amategeko tuzagenderaho ayo mategeko tuzaharanira kuko kubaha amategeko abanyamuryango bitoreye ni ukubaha abanyamuryango ubwabo ni ukubaha abafana ni ukubaha n'abandi bose bakunda ikipe ya Rayon Sports turabizeza kuzakorera muri transparency mu mucyo komite yatowe ntabwo twatowe ngo tuze gushaka amaramuko muri Rayon Sports twatowe kuza gukora akazi tuzakorera mu mucyo tuzaramba n'icyo bita accountability gusobanura ibyo dukora kubisobanurira abanyarwanda n'abakunzi ba Rayon Sports n'abandi bose tuzaharanira ko ubuyobozi bwa Rayon Sports n'inzego z'ubuyobozi twandikira abafana n'ikipe turangwa na disipurine ntabwo ikipe ya Rayon Sports ari mu kwihesha agaciro tuzakora dushingiye mu ndangagaciro ziranga abanyarwanda harimo disipurine harimo kubana harimo kujya inama harimo gusobanura ibyo dukora ibyo byibanze tuzakora ibyo dukora tuzaba tugamije iki kugarura icyizere cya Rayon Sports igikundiro igomba gukomeza kuba igikundiro kure ikipe yacu ikipe y'abanyarwanda ikipe y'igihugu kuko iserukiye igihugu nk'iyo tugomba kugarura ibyishimo ku bibuga by'imipira Rayon Sports amateka yo murayazi nibyo
ibibazo bibaho ariko hari abagabo n'abagore beza ntabwo ntabwibaza niyo mpamvu komite ngenzwa itungo yakoze akazi gakomeye n'izindi nzego zishinzwe kugira ngo Rayon Sports ikomeze kugira niyo mpamvu rero tuzaharanira ko Rayon Sports izakomeza kuba igikundi ndabizeza ko tugiye kubaka hari isaku tekinike abatekinisiye ni abandi mu nzego zose tugiye guharanira kubaka iki dushingiye kuri ba nyirayo fani purani tuzicarana tujya inama na fani purani zose turebe igikwiye tuzicarana komite bicare turebe byihutirwa gukora turebe priorite ibyo byose tuzaba tugamije kugira ngo bongere kubaka ikipe ya Rayon Sports kubaka ibyishimo mu banyarwanda bakunda kuboka ibyo byose rero tuzaharanira kubyo tuzakorana inama bicare turebe ariko ashaka abakinnyi ashaka abaterankunga tuzasobanura tuzashaka abaterankunga dushake umutungo wa ikipe kandi ukoreshwe uko ugomba gukoreshwa kandi tubisobanurire neza ibisigaye rero tukagenda tubibatangariza bibwira abanyamakuru n'aba bene ikipe muri aka kanya icyo bagira ngo mvuge mu gushimira na mwe mwese ntabwo ni igikorwa gikomeye cyo kongera gukora fondasiyo ikomeye y'ikipe yacu nongeye rero kubashimira mwebwe komite mwiza bakibuho igikorwa mwakoze nshimira n'abandi bose nizeza ubufatanye na komite nyoboye gufatanya namwe kugira ngo bubake ikipe ya Rayon Sports kuko ni iy'igihugu ni iy'abanyarwanda murakoze nawe.